Iji chaniro TV ndabara mukijemba haye ikaze nibyaga chiro rero kubana namwe ndagira ngo bashishikarize gukora subscribe mukore like and share kugira ngo ibiganiro nk'ibi mu gihe byaba bisohotse mwa ba mbere mu kubibona hanyuma kandi kanda notification kugira ngo ujye ubimenya nyine igihe byasohotse. Nge rero ndi Egide Rwashya, iki ni Gicaniro TV. Tumaze iminsi twiga ku bantu bavuga ibidahwitse, ukumva aravuga ngo njyewe ntago mvuga rumwe n'ubutegetsi. Twe mu Rwanda tugira ubuyobozi, umuntu akavuga ati guverinoma ya Kigali. Ese iyo guverinoma ya Kigali ikorera i Kigali gusa, ntabwo ari u Rwanda rwose? Iyo mvugo ni mpamvu ki? Twebwe mu Rwanda tugira guverinoma imwe y'ubumwe bw'Abanyarwanda, ikorera Abanyarwanda kandi ikora byiza nk'uko bigaragarira buri wese. Umuntu rero kwihandagaza ngo njye ntabwo mvuga rumwe n'ubutegetsi, ese wowe uri muntu ki? Wowe uri nde kugira ngo uvuge kutavuga rumwe na guverinoma y'u Rwanda? Twagiye rero dusubira inyuma tureba abo bantu. Mu by'ukuri niyo urebye abo bantu ukajya mu buzima bwabo, kenshi uba wibaza ngo ese ubundi bagakwiye guhurira he na guverinoma mu buryo bwo kugira ngo bagire ibyo bumvikana. Aha ngaha ndagira ngo mbabwire uwitwa Kazigaba André. Uyu Kazigaba André abantu mumaze kumumenya ku mbuga nkoranyambaga, kuko nta kindi azana ku mbuga nkoranyambaga, aba yitwaje ibyuma, aba yitwaje panyara, aba yitwaje inkota. Ahangaha abavuga ko azica abantu, abazivuga ko azica abantu ndetse akanavuga n'amazina yabo, haribo Damien Nkaka. Uyu nguyu yaramumenashije rwose, amubwira ko igihe bazahurira rwose ngo ari ukumuca ijosi. Ngira ngo ibyo bintu mwarabibonye, igihe yafataga icyuma akavuga ibyo bintu. Abantu rero muribaza muti ubundi ariko koko uyu nguyu Kazigaba André ni muntu ki? Icyo rero nababwira ni iki, ni uko koko ibi ngibi yabikora bahuye biri avuga ntabwo abeshya. Mwakwibaza muti rero Jide, wowe urabikura hehe ko yaba yaravugishaga ukuri? Kuba yarabivuze byo ni impamo, za video zirahari aho abivuga. Ariko ko nanjye naje gusanga bishoboka koko, ni ubushakashatsi twakoze. Uyu mugabo rero atuye cyangwa se avuka mu Ruhango, ahantu bita ku Ntenyo. Uyu mugabo rero yaje kujya mu gisirikare, yaje kujya mu Nkotanyi, ariko mu by'ukuri abamubonyeyo cyangwa se ababanye nawe cyangwa se nawe ubwe mu byo agenda avuga, twaje kumenya ko mu by'ukuri nta butwari bwari bumujyanye muri icyo gisirikare, nta butwari na buke yari afite, ahubwo yari ahunze ubutabera. Yari ahunze ubutabera, ariko arareba aravuga ati senda ahungira hehe. Hanyuma nyine aragenda ajya mu Nkotanyi. Ntabwo ibyo yahakoze, akazi yahakoze nza kubigarukaho, ariko icyatumye ajyayo ni iki? Uyu mugabo yari umukanishi hariya muri Tari Nyota, yari umukanishi mbere y'uko ajya mu Nkotanyi, yari umukanishi hariya muri Tari Nyota. Hanyuma yari atuye rero mu Rugunga. Mu Rugunga iyo urebye uko Kigali iteye, hari igihe wibaza ngo mu Rugunga burya ni kure Nyamirambo, ariko ababizi neza burya hari agahanda kazamuka harya kuri Lise France, ukazamuka ugahura rwose na harya kuri Paul Sis, ahantu hahoze ibintu by'ibipoto byatangiraga imodoka kugira ngo zitamanuka hepfo. Icyo gihe ubwo imihanda yari itarakorwa neza, noneho rero ukabugeze mu Biryogo nyine, ukabugeze i Nyamirambo. Ako gahanda na hano rwari agahanda ni akayira, ariko ubu ngubu hubatswe imihanda myinshi, hubatswe imihanda ibiri ihuza mu Rugunga rero ni Nyamirambo. Hari umuhanda uzamuka ukanyenda ukagera kuri 40, ariko hari n'undi uzenguruka ukaza rwose ukagera kuri ya moske y'i Nyamirambo, ariko apana moske nini yo kuri Onatracom, oya, hari indi moske iri inyuma gatoya muri karitsiye rero mu Biryogo. Hari umuhanda rero uhagera wa kaburimbo, iyo mihanda yose ntabwo yari ihari. So hari agahanda rero kamanuka kakagenda kagera
mu Rugunga. So byari bimworoheye rero kuba yatura mu Rugunga akaza gukora ako kazi ke k'umukanishi muri Tarinyota. Mu gihe rero cy'amashyaka menshi muzi ko mu Rwanda mu gihe cya za 1991 haje kubaho inkubi y'amashyaka, hanyuma buri shyaka ryabaga rifite abo bita ngo jeunesse y'umugabo, jeunesse y'ishyaka. Iryo shyaka rero buri wese buri ryose rifite urubyiruko, wasangaga ibyo bita urubyiruko ahubwo ari nk'aho ari abasirikare b'ayo mashyaka. Wasangaga bafite amahane menshi, wasangaga barwana iyo bahuye, wasangaga ndetse bagerageza no kuba babuza amahoro abatari mu mashyaka. Wasangaga rero ikibaranga n'ikiranga ko ishyaka ryakomera ari ibiterwa n'uko urwo rubyiruko rufite amahane n'imvururu nyinshi. Wasangaga rero habaho kurokita abantu bazwi ko bafite amahane mu mujyi, bazi ko ari abanyabigango, bazi cyangwa se ko baba bafite ibindi bitwaje nk'imiryango yabo kugira ngo badakorwaho n'ubutabera cyangwa se n'abashinzwe sekurite y'igihugu. Wasangaga ari abo bantu badakorwaho. Muri ibyo rero by'amashyaka menshi André Kazigaba yaje guhura n'abantu, kuko iyo utera amahane, iyo uri umuntu utera imvururu n'ubona imvururu zirakugana. Yaje rero kugira ikintu gituma ahura n'abantu bo mu mashyaka, interahamwe zimumerera nabi, zikajya zimwataka rwose, zikajya zimumerera nabi, bavuga bati ahubwo sinzi icyo yari abafitiye icyo gihe, nta muntu uzi icyo bamwishyuzaga. Hanyuma rero baje kumusanga ari munsi y'imodoka, arimo akora imodoka, nababwiye ko yari umukanishi. Icyo gihe rero bamuturaho icyuma cy'imodoka, cyaramutsikamiye rero ku gatuza. Hanyuma ariko yaje kugira amahirwe, we ntacyo yabaye, cyokoze yabikuyemo imvune, noneho aragenda arayirwara arayirwara. Hanyuma rero yaje kuza kwikira. Uko byagenze rero ni uko he nyuma yaho, nuko amaze gukira yahuye na wa muntu umwe mu babikoze. Aho bahuriye hafi aho hari broche. Broche ni ka kantu ariko katari agati, ka kuma batungaho inyama za brochette noneho bakotsa. Karya kuma burya ni akuma gakomeye cyane, ngira ngo buri wese, kuko nzi ko mwese brochette mwaba mwarahuye nayo, burya karya kuma no kukagonda ntabwo byakwemera, ntiwagafata ngo kagonde. Yaragafashe rero ako kuma agatera uwo muntu, agatera uwo muntu, karinjira rwose, karinjira karamupfumura. Of course umuntu yagiye mu bitaro, yagiye mu bitaro ntabwo yapfuye. Cyokoze ararwara amererwa nabi kuko kari kangije inyama zo mu nda. Noneho rero icyaje kuba ni iki, ni uko Kazigaba yaje kumenya ko wa muntu atapfuye, ntacyo yabaye. Kazigaba rero yakoze mission impossible yo kuzinjura mu bitaro. Mbabwize ukuri, yinjiye mu bitaro ajyana icyuma, ajyana icyuma, pana icyuma gisanzwe kuvuga metal, no, yatwaye icyuma. Ni nk'uko atwara bayonete, atwara icyuma arakijyana, akinjirana mu bitaro, amusanga ku gitanda cy'abarwayi mu bitaro, amutera icyuma, amutera icyuma, umuntu arapfa, umuntu arapfa. Ariko ubwo ngubwo yari yamaze nyine bwo kuzinga utwangushye, yari yamaze gupanga ko ari uko bigenda kandi ko nta handi yahungira, kuko byanze bikunze nyine yagombaga gukurikiranwa n'amategeko ko yishe umuntu, yishe umurwayi mu bitaro. Yahise rero apanga kugenda, aragenda ajya mu Nkotanyi. Rero ahageze nyine yaragiye ajya umusirikare nk'abandi. Nyuma y'intambara rero yaje kujya mu bintu bindi, agenda yegera ishuri. Yaje rero kuba
uwisiye uwisiye murabazi bakora mu bucamanza bishyuza bishyurira bishyuza abantu iyo inkiko ziba zamaze ku urukiko rwamaze kubaho rwamaze gukata rwamaze kwemezwa hariho rero biba bigomba gukorwa kenshi rero ababishyira mu bikorwa ni ba uwisiye kuvuga ngo bati niba ari inzu igomba kugurishwa iragurishwa bakabishyira mu ngiro. Uyu mwuga rero yarawukoze ariko awukora nabi cyane cyane ko nyine yakundaga ko habaho za ruswa cyane cyane ko habaho kumugurira cyangwa se rimwe na rimwe ndetse akanagurisha n'ibintu bitarageza igihe. Ahangaha mu byo yakoze hari inzu iri mu Kiyovu. Actually ntabwo navuze uyu muntu wapfuye kuko yarapfuye ntabwo izina rye ari ngombwa ko ndizana hano mu kiganiro. N'iyi nzu mvuga ni inzu iri hariya mu Kiyovu, ni inzu izwi cyane na nyirayo arazwi, ariko nanone nta kamaro ko kubizana hano mu kiganiro kuko iba ari dosiye iba yararangiye, ariko iyi dosiye yayikoze nabi nyine iyi nzu kuko yari izwi kandi ari inzu nini uburyo yagurishijwe uko byagenze. Ibi rero byaramukurikiranye cyane noneho bituma ubutabera bushaka kumenya uko Kazigaba yakoraga uyu mwuga we. Baje gusanga rero harimo amakosa menshi, baje gusanga harimo ruswa nyinshi, baje gusanga harimo gushaka cyangwa se guteza cyamunara ibintu by'abantu. Ubutabera bushaka kumukurikirana niko guhunga, niko gufata iyi shyanga baragiye, niko rero kubaho avuga ngo ni umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi. Namwe mujye munyumvira umuntu uvuga ngo ntavuga rumwe n'ubutegetsi. Ubundi se koko nk'uyu yavuga iki nyine? Ni iki yahuza n'ubutegetsi nk'uko abivuga? Ariko nkomeze babwire ko mu Rwanda hataba ubutegetsi haba ubuyobozi. Ariko uyu yabivuga rero n'ubundi ni iki bahuza? Nk'uyu muntu yafashe umwana we amwohereza ku rugamba muri FDLR. Ngira ngo ibiganiro mwarabikurikiranye ukuntu umwana byaje kugenda, umwana akaza kwirota uruvali no mu Rwanda. Ni ibintu rero bisekeje, ni n'ibintu binatangaje rimwe na rimwe iyo wumva umuntu yihandagaza akavuga atyo, akavuga ikintu nk'iki ngiki, ukagira rero ngo koko nk'uyu muntu yaba ari umuntu nyine n'ubundi uzajya kumva umva abanyamakuru baramuvugishije bamubwira bati impamvu utavuga rumwe n'ubwo butegetsi uvuga ni iyihe? Noneho usange bamugize umurida wa opposition kandi mu by'ukuri ari uyu nababwiye. Umuntu yishe umuntu amusanze mu bitaro amutera icyuma arapfa. Uyu munsi arajya ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube akazanaho icyuma akagifata akabwi agatumaho umuntu bari mu birometero birenze ibihumbi 12 bishobora kuba binarenga ahubwo ibihumbi 18 ibihumbi 10 distance ukamubwira ko igihe uzamufatira uzamuca umutwe koko. Uyu muntu ni iki kintu yahuza n'ubuyobozi buyobora igihugu? Ese ubundi abagira ngo bahuze iki? Yagaragaye rero inshuro nyinshi avuga nta kenshi anavuga n'abantu atanazi, kenshi atavugana n'abantu atanazi, ukajya kumva avuze nta kintu na kimwe yahereyeho agaragaza. Iyo tuvuga ibi ngibi twebwe ntanga iteka ikintu cyo kuvuga ngo abantu bazanyomoze. Ese koko Tarinyota ntabwo yayibayemo nk'umukanishi? Ese koko ntabwo yatuye aho mu Rugunga kugira ngo mbashe noneho no kuba navuga nti ni kwa kanaka aho yakodeshaga amafaranga ya naya, ndetse nkaba nanavuga nti umubyeyi aho yakodeshaga yari afite umwana uyu n'uyu avuga izina. Ntabwo se nshobora kuvuga nti umuntu wapfuye dore izina rye, ibitaro yamusanzemo ni ibingibi. Ibyo byose iyo mu hajeho abantu bakavuga bati noneho iki ngiki ntabwo twebwe tugihuje nawe muri comment. Noneho ntanga ibindi bimenyetso
bivuga rero ko ntabwo tuba tuje hano kugira ngo dusebye umuntu, ahubwo nyine n'ubwo bushakashatsi twiga tuti ariko ni mpamvu ki uyu muntu aba afite umujinya umeze kuriya? Ese karakteri ye ni iyihe? Ni iki kibimutera? Ni iki gisunika umuntu kuba yaza ahantu nk'aha ngaha, ikintu kitazigera gisibama na rimwe, ukazana icyuma uvuga kuzabaga umuntu? Icyo gihe rero bituma dushakisha. Ni iki gituma nyine niyo ugiye inyuma ukareba ibyo avuga uvuga uti why uyu muntu ni muntu ki kubera iki? Ibyo byose rero turagenda tukabyiga, tukabishakisha, tugashakisha inkuru zose, noneho tukaba tutaha dore ikibimutera rero ni iki ngiki. So icyo umuntu yasaba rero ni iki? Nuko uyu muntu akwiye ubuvuzi, aho akwiye kwivuza kuko ararembye, akwiye kujya kwa muganga bakareba. Aha ari hariya muri Mozambique. Nari nanze kuvuga aho aherereye kugira ngo batavuga ko umuntu amushakisha. Oya, ibyo ngibyo ntabwo ari byo, ariko niho aherereye. Ubwo rero benshi muramumenye. Next time nimwongera kubona ibiganiro bye, ntimuzagire ngo hari ikindi kizima kirimo, haba harimo urwo rwango, kuko haba harimo urwango agirana uburakari bukabije cyane. Ibyo rero kuba yavuga ko adahuje imyumvire n'ubuyobozi bw'igihugu rwose, ibyo ni byo, kuko nta hantu na hamwe bahurira. Cyari Gicaniro TV, Ejide Ruhashya, murakoze.